na Lorankunda naguciye mu buryo uvuga Lorankunda numuha akaba umwuzukuru wa Nshyizirungu. Nshyizirungu buriya niyo wabayeho umutware wa w'u Rwanda wa nyuma wa Jomba. Yego. Nshyizirungu abaye umutware rero mu gihumbi kimwe 1920 ababiri bahinduye ubutegetsi bamukuraho bamusimbuza Ndeze w'Umusinga. Yego. Ndeze w'Umusinga. Nka makenga no mugesera muzira nkende n'ubu nabagesera iwabo ni muri rucuri gice gita ugana kuri territoire ya Nyiragongo. Yego. Niho hari hatuye abagesera benshi. Hari abagesera bango bahatuye nk'abagesera b'abakombe. Yego. Bakomwa kuri rwa makombe rwa Bayiru wa Mahire wabazimya barurejeya rwa kwezi. Nabo bari barahatuye cyane umuryango wabo rahari abagesera bakomoka kuri iyo miryango barahari nka makenga ndumva ari arabo muri iyo miryango. Yego. Batuye nyuma y'ibirunga nka Nyiragongo niho bari batuye abo bagesera. Abyiza cyane reka mbashimire mbifurize kugubwa neza aho muri kagiye hatandukanye ngira ngo murabona uwo muri kubona kuri kamera yanyu ko ari motore Jirie umunyamateka umushakashatsi ndetse by'umwihariko twagera ku mateka yo muri Kongo cyangwa se y'u Rwanda rwo muri Kongo n'abakongomani bavuga ururimi rw'ikinyarwanda aho ngaho bikahita biba amahwi wakumva ibijyanye na M23 wa ukahita umenya ko bifitanye isano ariyo mpamvu turi kumwe kugira ngo dusobanukirwe byinshi mu byo twasubitse mu kiganiro twagiranye ubwo twaganiraga ku nkomoko ya M23 ku nkomoko y'abanyarwanda bavuga ikinyarwanda ku nkomoko y'uburyo u Rwanda cyangwa uburyo muri Kongo haraho u Rwanda hari ibice byo muri Kongo byari by'u Rwanda akaba ari byo biri guteza amakimbirane n'ibibazo bitari bikeye muri Kongo aho M23 iri ku Rwanda n'ingabo za Kongo bavuga ko baharanira uburenganzira n'ubwigenge bwabo mu gihugu cyabo ndetse abakongomani bavuga ikinyarwanda bakicwa bavuga ko ari ntasi ndetse hakanazamo yuko ngo Rwanda rirwo rushyigikiye ingabo za M23 hagataho mbere yuko nkuko yari yabidusobanuriye hakoze araho Rwanda n'ikimenyimenyi ni ingingo tujye kuganiraho yuko abatware n'abandi bayobozi batandukanye bo muri kiriya gice bo muri biriya bice za Rucuru Masisi ndetse n'ahandi bayoborwaga cyangwa batwarwaga nk'uko mu Rwanda byari bimeze ubwo ni mu rwego rwa administration kubaza ururimi rw'igifaransa reka twongere tuguhe ikaze motore wakoze cyane no kwitabira ikiganiro urakoze cyane Maurice Duhere aho ngaho by'umwihariko tujye ku mibereho gusa wowe ushobora kongera kunyuramo muri makeya ku byo twari twabanje umuntu yamenya kugira ngo bize kumufasha gusobanukirwa n'imibereho y'abanyarwanda tubihujije na administration y'icyo gihe ubwo ndavuga y'abanyarwanda kandi y'abakongomani kuko bisanze ari abakongomani ariko bari abanyarwanda urakoze cyane Maurice abo bantu bari muri Kongo bavuga ikinyarwanda yego abanyarwanda kimwe nabandi ariko kugwa amateka bahindusa abakongomani yego kubera ubutaka bariho ubutaka bwa Kongo nibigeze bimuka oya barahatuye kimwe nabandi bakongomani abandi bari mu gice cya Kongo ko bahatuye hanyuma imipaka ihinduwe mu gihe kimwe 1910 mu kwezi tariki 14 z'ukwezi kwa gatanu igihumbi kimwe 1910 nibwo u Rwanda rwakiwemo ibice n'abakoloni igice kimwe gishyirwa kuri Congo ikindi gice gishyirwa kuri Uganda n'ikindi gice gishyirwa kuri Tanzania uyu munsi turi banda ku gice cy'u Rwanda cyashyizwe kuri Congo ariho habarizwa abakongomani bavuga ururimi rw'ikinyarwanda icyo gice abanyarwanda barimo ubu ngubu ni territoire ya Karehe yego territoire ya Masisi na territoire ya Rucuru muri mu butegetsi bwa Congo iki gihe yego abantu batuye rero bavuga ikinyarwanda bafite n'umuco w'u Rwanda bafite n'ibiranga bwoko nk'iby'abanyarwanda nuko hari mu Rwanda ariko nyine mipaka ikaza guhindurwa gutyo ari abakoloni babikoze hagataho territoire ya Nyiragongo yo ntabwo yaba irimo cyane buriya territoire ya Nyiragongo na territoire gato cyane niyo mvuga nakunze kukavuga territoire ya Nyiragongo ni nayo ifatanye n'umujyi wa Ngoma abantu bakunze kwita Goma tuvuga Ngoma kugira ngo byumvikane neza twese tuzi ko ubu ngubu habaye Goma ariko ubusanzwe hitwaga Ngoma mbere hitwaga Ngoma hariho na Nyiragongo nyine ni territoire yitwa Nyiragongo ariko irimo umujyi wa Goma irimo na gace kari inyuma ya Nyiragongo gato kitwa Kibumba aho hose rero hari u Rwanda
ago icyo nashaka kugira abadukurikiye niko habaye Rwanda mbere ya Kirehe na Ngoma mu Gisaka kuko Gisaka cyabaye Rwanda ejo bundi mu gihe kimwe na 1850 ku ngoma ya Mutara wa kabiri Rwogera mu gihe aho ngaho habaye Rwanda kera ku ngoma ya Ruganzu wa kabiri Ndoli mu 1850 urumva ko Masisi Rucuru n'igice cy'itambi muri Karehe habaye Rwanda kuva kera cyane kuruta ibice bimwe na bimwe kuruta ndetse n'Ubugesera n'akarere k'Ubugesera bw'ubu ngubu kuko Ubugesera bwabaye ubw'u Rwanda ku ngoma ya Mibambwe wa gatatu Sentabyo yego Mibambwe wa gatatu Sentabyo yahagabanye n'umwami w'u Burundi witwaga Ntare Rugamba bigabanyije mu Bugesera bwa Nsoro atwara Ubugesera bwa Ruguru Mibambwe Sentabyo atwara Ubugesera bwa Ruguru Ntare Rugamba atwara Ubugesera bw'Epfo bwagiraga Ingozi ubwo Bugesera y'Ubugesera kiba kivuyeho gutyo abahundugu bamwe nabandi babe bavandimwe babo nabandi bari bashyigikira ibikongomangoma byo mu Bugesera bitashoboraga guhakwa ku mwami w'u Rwanda cyangwa umwami w'u Burundi byahise bijya imurenge yego nanone umurenge naho umurenge ho twavuze ko idafitanye umupaka n'u Rwanda nka Masisi na Rucuru bifitanye umupaka n'u Rwanda yego ariko umurenge yo ni kure Ni igihugu cyaremwe n'abanyamurenge kuko hagati ya murenge n'u Rwanda rw'ubu ngubu harimo ibindi bihugu harimo igihugu cy'abashi harimo igihugu cy'abafurero harimo n'igihugu cy'abitwa ababembe harimo n'andi moko yo muri Kongo y'ubu ngubu abanyamurenge rero bagiye mu gihumbi kimwe na 1500 ku ngoma ya Ruganzu wa kabiri Ndoli ahorera Sendahiro cy'Amatare yego igice cyo kwitambi cyagaruwe na Ruganzu wa kabiri Ndoli ariko bidasubirwaho kigarurwa n'umwuzukuru we Kigeri wa kabiri Nyamuheshera ari nawe wagaruye wakomeje washyizeho imbibi z'u Rwanda ntakuka imbibi z'u Rwanda rero zari muri Masisi ni hakurya cyane ugana Barikare na ahantu hari ishyamba ahantu hadatuwe abami b'u Rwanda bageze aho hantu basanga ari igice kitaturwamo n'abantu niho bibwiraga ko ariho isi igarukiye kubera ko babonaga hiryaho ni ishyamba gusa ishyamba rinini cyane ishyamba bita Forêt Équatoriale niho bagarukiye ku ruhande rw'Ubugande nirwo turi ku Bugande umwami Kigeri wa kabiri Nyamuheshera yashyize umupaka ahantu hitwa ku rutare rwa Kabasha hafi y'ikiyaga cya Rwicanzige abantu bita muri iyi minsi Lac Édouard yego Lac Édouard Masisi rero Rucuru byari by'u Rwanda urumva Ruganzu Ndoli yarahagaruye n'umwuzukuru we arahakomeza cyane Kigeri wa kabiri Nyamuheshera no ku ngoma zageze gukurikiraho tuzi abatware bahatwaye nko ku ngoma Kirima Majugira twavuze ko Masisi yatwarwaga na n'umuhungu we Gihana yego Gihana yitanze ubutabazi Burundi asimburwa na Munana umuhungu we na Marara kugeza ejo bundi ku bwantura ariko abatware bahatwaraga ntibakundaga kuhatura bahasigaga ibisonga byabo naho muri Rucuru teritori ya Rucuru nk'ahantu hitwa igisigari yego igisigari naho hatwawe n'abatware b'u Rwanda nka Gaga rya Mutezi na rewe umwega avuyeho Gaga hasimburwa n'umutoni wa Gahindiro wariho cyo giye witwaga Rugaju rwa Mutimbo uyu Rugaju rwa Mutimbo rero amateka y'u ngubu aracyahatwara kubera ko umuntu utwara muri Rucuru ubu ngubu ni umwami Ndezi akaba umusinga Ndeze buriya ni umwuzukuru za Rugaju rwa Mutimbo wari umugaragu wa Gahindiro wera ko ni we mutware wawe n'ubu ngubu aracyariho Ndezi umwami Ndeze wo muri Rucuru n'umwuzukuruza ndumva wa Rugaju rwa Mutimbo bakaba basinga Rugaju rwa Mutimbo avuyeho atongera hatwarwa na Rwakagara umwega Rwakagara avuyeho asimurwa n'umuhungu we Nyamushanja Nyamushanja nawe yaje kuga mu ntambara Rwabugiraga bye mu Bushi mu gitero cyo mu Kanwiriri cyagwemo Nyamushanja kigwamo na Nyirimigabo akaba yari inshuti ya Rwabugiri cyane mu gitero cyangwa mu ntambara yo mu Kanwiriri mu Bushi niho abo ngabo bagize hanyuma rero hakabaho nyuma haje gutwarwa n'abandi batware nareba gatoya nta kibazo rwose wa Nyamushanja hanyuma Rwogera aza kuha umugore we yakundaga cyane witwaga Sekarubera Sekarubera rero yari umugore umwami kazi ntiyashoboraga kujyayo yihera umugaragu we witwaga Rutamu rero ni se wa Namuhanga n'ubu ngubu bari famiye biracyari muri Rucuru barazwi n'aba ndumva ari aba bantu abungura n'abungura yego Sekarubera rero umugore wa Rwogera avuyeho Rwabugiri aha
umuhungu we Muhigirwa. Muhigirwa avuyeho hatwarwa na Bayibayi. Bayibayi wabuki. Bayibayi avuyeho hatwarwa na Segore. Yego. Segore ni umuhungu wa Nshizirungu, akaba ari se wa Manzi. Manzi wabyaye umutware Kayihura Michel, bakaba abakobwa. Nyuma ya Segore rero hatwawe n'uwitwa Cyaka cyabihutu bya Nkusi ya Gahindiro, ubu ni umuhindiro. Nyuma ya Cyaka hatwarwa na Rwubusisi rwa Kigenza. Rwubusisi yatwayeho? Yarahatwarwaga ariko nawe icyo gihe ntiyajyagayo, babaga bafite ibisonga benshi. Abo batware bose nagiye mvuga ntibakunze kujyayo, kubera ko navuze ko kuva ku ngoma ya Yuhi Mazimpaka ibwami abami bakunze gutura mu Nduga. Kuva muri hano kuri Nyabarongo ukamara kugera mu Busanza bwa Ruguru, niho hari Nduga hakunze niho abami kuva kugaya Yuhi Mazimpaka. Tubona Yuhi Mazimpaka yaratuye ku Juru rya Kamonyi, Kimara Rujugira yaratuye ku Kivumu cya Mpushi, Kingira Ndabarasa we ntabwo yabaye cyane kubera ko tuzi ko yagiye kugarura Indorwa. Ariko abana ba Kingira Ndabarasa turababona nka bakazenga bari batuye hariya kuza za Gihara. Turabona ba Yuhi Gahinduro yatuye hariya nawe mu Nduga, n'ubundi hano hakurya intuza ku muremure wa Ngoma. Rwabugiri yatuye za Mwima, Inyanza za Mushirarungu. Rwogera yatuye ikaganza hafi ya Nyanza. Yego. Musinga Rwabugiri nahavuze aho yatuye. Musinga nawe yatuye Inyanza, hari Inyanza neza neza mu Gakenyeri. Nari dego atuye Nyanza. Abo bami bose niho batuye kuva kwa Yuhi Mazimpaka, ariko abatware bakuru b'umwami bakunda kuba ari kumwe nawe. Umutware yabaga ari ibwami, ariko ibisonga bye bikaba muri zo ntara bamutwariraga. Niho dusanze ko rero ku mu gihe cya Mutara Rwogera, umugore we amaze guha umugore we igisigari yatwarirwaga n'umugaragu witwaga Rutamu. Rutamu akaba ari se wa Namuhanga. Namuhanga n'ubungu nduva umuryango w'abakira abasushefu niko twabita bo muri Kongo muri za Gisigari. Yego. Twibutse izina Gisigari ko rikomoka ku mwami Ruganzu Ndori, niwe wahise mu Gisigari. Ruganzu Ndori amaze kugarura igihugu cya Sendahiro cya Matare, nyuma y'uko u Rwanda rucitsemo ibice ku ngoma ya Ndahiro cya Matare, umwami amaze kwicwa. Igihugu cy'u Rwanda Ndahiro cya Matare amaze kwicwa, igihugu cy'u Rwanda cyagabanyijwemo ibice byinshi. Tubona ko umwami Nsibura yari yafashe u Rwanda igice kimwe. Abahinza bose bahise bubura umutwe nk'abanyagakecuru mu bisi bya Huye, abitwa Banzira Muramira mu Bugara, hano hakurya haruguru y'ibiyaga bya Ruhondo mu Burera, ukaza mukagera n'i Bugande bw'ubungu mu Bufumbira. Ruganzu Ndori amaze kugaruka rero abo bahinza bose yabakuyeho, nanone ngo asubiza u Rwanda rugira rumwe. Agenda rero azenguruka igihugu cye, agira aho ngaho kwitambi mu Bunyabungo, arazamuka agira Masisi. Ageze i Masisi agaruka Ijomba, ntiyaharara aza mu Bufumbira, agaruka mu Rwanda. Ntiyarara aho ngaho mu Ijomba nitwa Igisigari, niyo mpamvu hahise haba Igisigari kubera gusigara. Hasigaye umwami ataharambagiye atahabonye, niho umwami atarambagiye bahita Igisigari kubera umwami ataharambagiye. Niyo mpamvu tuza gusanga umuzukuruza wa Ruganzu, umuzukuruza cyane mu bisekuru byinshi nyuma yaho, Kigeli wa kane Rwabugiri ashushanyagana Ruganzu tsinda amahanga no kuyaganza nawe. Dore ko Kigeli niwe bamwita Ruganzu, ko yaganjije amahanga cyane. Yakunze kuba muri Gisigari cyane, yagiraga ngo akuremo ya esheke ya sekuruza Ruganzu. Akunda kuhatura cyane, niwe tuza guhasanga yaragize ingoro eshatu, imirwa itatu, ahantu hitwa Ikayenzi muri teritwari ya Rucuru y'ubungubu, ahantu hitwa Ikayenzi, ahantu hitwa Imabungo, n'ahantu hitwa Rwabugiri yatuye Ikayenzi mu Ijomba, atura n'ahantu hitwa Imabungo, ahatura n'ahantu hitwa Imuganza. Kugeza mu gihe cy'Ababirigi rwose n'ibigabiro byari bigihari cyane, aho hose ni muri teritwari ya Rucuru. Yego. Imirwa ya Rwabugiri yari ihari, no mu miganura Rwabugiri yakoze, numva yarakoreye nk'imiganura iminsi mikuru y'imiganura nk'inshuro ebyiri. Ese uyu munsi uko amateritwari yubakitse niko kera yari ameze cyangwa habayeho impinduka? Hagiye habaho impinduka, ariko amazina amwe n'amwe y'imisozi ntiyavuyeho. Za Jomba zirahari, za Gisigari zirahari, za Kayenzi zirahari. Nabo bantu bamwe na bamwe abana babo baracyari n'abuzukuru babo. Nabuze mvuga ko Ndeze ubu ngubu utwara Rucuru, sekuruza Ndeze yabaye umutware
Rutshuru abigabiwe n'ababirigi mu gihumbi kimwe magana cyenda na makumyabiri nta banamuhanga bo kwa Rutamu nabo n'icyo gihe bamaze guca imipaka nibwo abagaragu abari abagaragu basimbiye basebuja tuza kubona ko na muhanga yatwaye nawe ubwishe igice kimwe cyo muri Jomba na ndeze we bamugira umwe bamugize nka bamugize umwami rwose bamuha Rutshuru yose uwundi nta muhanga abira nka abaye umusu chef yego umutware rero muri Masisi ho muri Masisi yishari za Tongo hose hari aho Rwanda izo ngoma zose nabo hari abatware bari bahari nko tuvuze ko Gihana yahatwaye Munana Marara Nyirimigabo Nturo bose barahatwaye kwitambiho rero biratandukanye agace ko muri Karehe nubwo katavuga nako karimo abanyarwanda wenda muri iyi minsi bo ntibakunze kuvuga abantu bakunze kwibanda ngo Masisi na Rutshuru gusa ariko kwitambi ni muri territoire ya Karehe yego uva urenga Misake aho gufata iburyo ibumoso iburyo ugana Masisi ugafata ibumoso yego uvuye kuri ngoma ugera ku Mugunga mu Bagunga yego ugakomeza ukagera Isake Ikamoronsi ugafata umuhanda w'ibumoso ukikije ikivuko kivu kimeze yego ukagera ahantu bitaga bakera ibuzi ibuzi nibo bandana aho hose hari mu Rwanda yego turaza gusanga n'ingangura rwo zarakambitse mu gihe Rwabugiri yari mu Rwanda ingabo ze murabizi mu gihe abaniza amateka ya Rwabugiri mu gihe Rwabugiri yahiganye na ntuza na n'umutoni we yakundaga cyane yitwaga Nyiringango icyo gihe ingangura rwo zari zivuye zari zakambitse hehe ibubandana ibubandana ni muri ni hafi yo kwitambi yego ibubandana hafi ya Iminova ugakomeza iyo nzira usa nkusubira mu bushi bwo hepfo ukikije ikivu icyo gice cyo kwitambira nicyo cyari gice cy'u Rwanda ariko aho hakagira abahinza batura umwami w'u Rwanda bo bagiraga abami baho twagita ngo nabami wenda abami bato nk'abatunga batware bakuru bo mu muryango wa Nsibura n'ubundi ariko bakajya batura umwami w'u Rwanda kuva ku Ruganzu Ndori amaze guhorera se akici bikomangoma byo mu Bunyabungo yabategetse yemeye kubasigira ubuyobozi ariko bakajya batura umwami w'u Rwanda bakajya batura yabaguma yabarekeye ibyo bari basanganywe ariko bayoboka barayoboka ko n'ubutware bwabo bayoboka umwami w'u Rwanda n'ubundi kera ubundi Urwanda rwateraga abantu bagome babitaga kugoma kwanga kumva kwanga kumvira kwanga gutanga amakoro y'ibwami ibyo nibyo byatumaga umwami gutera ariko yemeraga kuyoboka yarakurekaga ukajya umutura buri mwaka niyo mpamvu rero aho ngaho muri Karehe abami baho babahavu bakomoka kuri Nsibura abitwa ba Rushombo bahore bantare kamirogosa iyo miryango yabo y'abasibura baturaga umwami w'u Rwanda nyuma utazumva hari intambara ntago kenshi hazwi intambara zabaye hagati y'u Rwanda n'ubuhavu yego ahubwo ubushi mubashi bikabare niho habanza niho habaga intambara cyane cyane igihe abo bangaga kuyoboka ibyo byose rero bikabiri mu marage wa Gihanga kubantu batabizi byari ihame niko byari byubakitse ngo ubukara cyangwa se abahanuzi bakira bamaze gukwereka Gihanga cyangwa se Imana imaze kumuha u Rwanda ngo ruyobore yararurambagiye Gihanga yarambagiye ibizaba ibihugu bye n'abana be Gihanga rero amaze ku yavuye Inyamirembe yagishubi mu karere ka Gatsibo cyo muri iki gihe ubukara cyangwa abahanuzi bakira ngimana yavugishaga bamaze barambwira ngo baze bajye kumwereka iki gihugu cye Gihanga rero yarambagiye igihugu cy'u Rwanda agasabo kwa Kanyarwanda umuhungu witwaga Kanyarwanda agera mu Bugesera kwa Kanyabugesera Mugondo byarabaho Ndogo aramanuka agera mu Kinyaga agera no kwijwi no agera mu Bunyabungo yego aho ariho yaraze umwana witwaga Kanyabungo Ngabo buryo Bunyabungo nabwo rwa Gihanga
abashi umuryango w'abami bo mu Bushi nabo bakomaga kuri Gihanga niyo mpamvu bagombaga gutura umwami w'u Rwanda kubera ko Gihanga yasize ategetse ko mu bana be umukuru ari Kanyarwanda ariwe uzajya uturwa nabo bavandimwe be bari muri bino bihugu bikikije u Rwanda yego rero Gihanga yarageze muri abyara Kanyabungo ngabo numva yaramubyaranye n'umugaragu n'umuja wa Nyamususa yego umuja wa Nyamususa niwe abyaye Kanyabungo abyara abami bo mu Bushi rero abo bami bose ibyo bihugu niyo n'indorwa wenda mu Buganda igice cy'amororo bagombaga nabo gutura umwe mu Rwanda ko hari u Rwanda muri mpororo hari u Rwanda hano hatuye abanyankore benshi igice cy'amororo abanyankore bujyana igice hose habahita mu banyankore ariko ubu ngubu mpororo n'icyo ari kindi gice bwo rubundi bwami butwarwa n'abashambo yego tuzakubona Kanyendorwa abyara mushambo mushambo niwe wabyaye abami ba mpororo nabo bagombaga gutura umwami w'u Rwanda ibyo rero byose byari ibihugu bya Gihanga ibihugu bya Gihanga byari indorwa mpororo cyangwa se mpororo ubugesera n'ubundi yego n'ubunyabungo n'u Rwanda rwa Kanyarwanda Kanyarwanda akaba ari wari mukuru uwo murage rero n'abandi bami bose bakurikizaga niyo mpamvu uvuga ngo umwami yateye ibunaka yateye ibunaka yabaga yabateye kubera ko babaga barenze kuri wa murage wa Gihanga wo kutazana amakoro ibwami nibwo rero tuza kubona ko ku ngoma ya Ruganzu Ndahiro Cyamatare amaze kwicwa abo bami bose barigumuye buri mutware wese waturaga umwami w'u Rwanda arabireka yigira umwami muri ako gace banyaga kecuru ba abo ba bantuza ba wo mu Bugara ntuza abanyaruzi babanyaruzirwa haramanga ba abitwa ba banziri ya muramira bo bose bongeye ku Rwanda rumaze gucika mu cyo kongoma Ruganzu Ndori byongeye ku ngoma ya Ndahiro Cyamatare byongeye bicika mu bice Ruganzu rero Ndori yaje kongera kubigarura kugarura u Rwanda rwa Gihanga nibwo tubona ko Ruganzu Ndori rero yazengurutse ibyo bihugu byose no mu bunyabungo abatega kugeza ajya bamutura amaturo nk'ibisanzwe nuko byari umurage wa Gihanga rero abanyabungo bo ntibakunze kuyoboka umwami w'u Rwanda niyo mpamvu habaye intambara nyinshi z'u Rwanda n'ubunyabungo cyangwa ubushi yego nibwo tuzajya tubona ko bwabugiye irwanya inshuro nyinshi cyane ibitero nka bigeze nko kuri birindwi byose atera ubunyabungo ku ngoma ya Mutara Rwogera naho tubona Rwogera yarahateye cyane arahayogoza kubera ko ribanze kumuyoboka nabwo icyo gihe umugaba w'ingabo muri iyo ntambara yari Kabajyonja yari Kabajyonja karwa Yuhi Mazimpaka ubu iyo ntiyaba impamvu imwe mu zituma wenda ari amateka ari kugaruka ko uyu munsi Kongo ihora ivuga iti twatera u Rwanda twatera u Rwanda kandi icyo gice n'ubundi uyu munsi kiri muri Kongo impamvu ese ahubwo se Kongo yatera u Rwanda ahubwo ubundi abanyarwanda bikiye ngo bashatse gukurikiza umurage wa Gihanga nibo bakaba bagarura ibintu bya Gihanga bakurikije umurage wa Gihanga ubundi u Rwanda rufite inshingano zo kororera biriya bintu ariko nanone bangaga kuyoboka n'ubundi se n'ubundi ntibayoboka niyo mpamvu n'ubundi nta kuntu wakumva ko Kongo abantu bo muri Osea Atlantique hakurya yego bazaba bakaba bamwe n'abashi bari hano hafi y'u Rwanda kurusha abanyarwanda ahubwo niho igihugu cyari kiri kuba kimwe bihereye ku Rwanda n'ibi bihugu bitwegere byo mu burasirazuba bwa Kongo kubera ko niho hafi kubera ko hagati y'uburengerazuba bwa Kongo n'uburasirazuba bwa Kongo harimo igishyamba kinini cya Foro Equatoriale ibirometero byinshi cyane abantu batandukanye ku muco ku rurimi ku bami na kintu kimwe baziranyeho twongere turebe ariko ho gatoya muri bari abatware twanyuzemo twagiye twumva ese ntaba bafitanye isano n'amazina azwi uyu munsi by'umwihariko yavuzwe mu muri bira bice by'umwihariko wenda tubare nk'abasirika nk'abazina y'abasirikare abarurankunda abandi kuko byanga bikunda bari abarurankunda ba makenga ubundi n'abana babo ba cyane babo ngabo nka rurankunda nagukiye muri uvuga rurankunda numuha akaba umwuzukuru wa Nshyizirungu Nshyizirungu buriya niyo wabayeho umutware w'u Rwanda wa nyuma wa Jomba yego Nshyizirungu abaye umutware rero mu gihumbi kimwe magana cyenda na makumyabiri
ababiri bahinduye ubutegetsi bamukuraho bamusimbuza Ndeze w'umusinga. Yego. Ndeze w'umusinga. Urumva umuryango wabo wabashize irungu nabahabo kwanshize ngo babita abashize irungu nibo barabatware bahariya nubundi byarumurage umururangunda ni nk'abashaka gusubira ku murage wabase kuko nibo bari yeah. basanzwe batwara hariya hantu nibo bari basanzwe batwara aho hantu naho muri mubandi basirikare bari ubu ngubo barwana si nka makenga n'umugesera muzira nkende nubu nabagesera iwabo ni muri rucuri gice gitako ugana kuri territoire ya Nyiragongo niho hari hatuye abagesera benshi hari abagesera bango bahatuye bahavuye ba nk'abagesera babakombe yego bakomwa kuri rwa makombe rwa ni bari bayiru wa ma wa mahire wabazimya barurejeya rwa kwezi nabo bari barahatuye cyane umuryango wabo rahari abagesera bakomoka kuri iyo miryango barahari nka makenga ndumva ari arabo muri iyo miryango yego bakaba bari batuye nyuma y'ibirunga nabagesera batuye nyuma y'ibirunga nka Nyiragongo niho bari batuye abagesera abandi basirikare bahari nka bamboneza ndumva we nasinge kuvuga amazina yabo n'ibisekuru byabo byose simbiza ariko bose niyo miryango nubundi ni ba bantu bakuwe ku Rwanda bagashyirwa kuri Kongo kugahato yego batabigizemo uruhare bagahuzwa n'andi moko badahuje amoko ya kure urata gufata umuntu uhano muri Est umuhuze n'umuntu wo mu birometro 2000 muri za ba Kongo za Bandundu za Mbanda kiyongiye kuri Océan Atlantique badahuje nibahuje ku moko ku muco nibahuje ku rurimi nibahuje ariko bagira ngo bagira igihugu kimwe ibyo rero nibyo bituma batumvikana kubera ko nibahuje biragoye byo kobana kumvikana ko biragoye ko banakumvikana ni biragoye ko banakumvikana niyo mpamvu bamwe bashaka kwikubira abandi bati ntimuri abacu kandi birengagije icy'amateka yakoze uruhande rumwe nange nagaruka ku byo Perezida Kagame yavuze wenda bazabemerere baba bakongomani nk'abandi bamenye ko ari amateka yabagize abakongomani mu 1910 ubwo imipaka yashyirwagaho bakabavuga ko bose babaye Kongo ishyirahamwe rya Kongo ryaremwe n'ababiriyi muri icyo gihe babahuza nayo moko yandi ageze kuri 2025 cyangwa se niba batabashaka none bavuga ngo ni mwiri tubashaka muri Kongo yacu musubirane ibyanyu turabanze musubire ku Rwanda uko mwahoze cyangwa se mutasubira ku Rwanda musubirira mu gihugu kwanyu Jomba na Masisi na Rutshuru bikaba igihugu ukwacyo nka bya byifuzo bya bamwe bavuga ngo Kivu yagakwiye kuba igihugu kikigenga nabyo byabaho.